kiramuzana ibintu by'urwitwazo ngo wabuze aho zinga ngo ibikapu ngo ngo cyuzuye ngo siga imyenda yawe ejo bitazakugarura ngo waruje gufata imyenda yawe wasize haka zinga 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 chavu zawe zose uretse muto oya we mubwira nabi nawe sibyo ese ubwo mubwo nkabira bizamye ibaramutse bo bizenye bagasanga mu vindimwe ye mvindimwe n'uyu ubwo ngubwo nyine kuba tuvindimwe se urumva nabi nyine nabisigaho nkigendera hari ikindi se hari icyo twaba tu negosiye ari guri mushiki wanje nushaka kubyemere mundeke mve muri ibi ngibi noneho dutegereze ibisubizo bize pe oya kare kandi murasanga ngiyewe umva nubundi kuzinga imyenda yawe ni ikintu kingenzi imyenda yawe ntijagarare sibyo ariko se wundi murafiki ko ubu ngubu ibi ngibi byose bisigaje n'amasaha makeye umva nkubwiza ukuri karingu reka nkubwiza ukuri sibyo nugira ibyago ugasanga utari umwana wa papa ndakumenyesha ko nibiryo wariye byose ugomba kubyishyura biriya bintu byawe byose wihangongo nguzi kuryanga ufite indanini biriya biryo